Evo, Evode, buriya ari kunyumva, wasanga ari muri bya byombo bya nyina. Ah, karame, karame papa. Ngwino hano, ngwino hano nkubwire. Ntacyo baravuga ngo imfura na se barangana. Ah, ubusa turangana. Warariye urancura. Oya, oya. Ubusa nanjye Buriya, twebwe nakoze kera nkiri umusore, urumva? Iyo twakoze kera, nawe humura bizacamo. Hmm? Ariko si wakoresha iriya bawe kugira ngo ube umukire papa, tuba abakire, wakoresha iriya bawe. Oya, ni ugusenga, nawe ujya usenga mwana wanjye, urumva? Ntabwo se mu kanya ndimo nareba amanota wagize, hari amanota n'ayawera. Ah, papa, nzi ubwenge ariko urabizi. Cyangwa shaba hari umwana wakwibiye. Oya. Njya numva ngo abanyeshuri barabagurira. Oya, teacher ntabwo yambera. Mbese ubwo yambera amasomo yose kandi yigisha isomo rimwe. Kora sha. Eh, urambeye ngo uzansohokana. Kora, uri umuntu w'umugabo rwose, naho ubundi Yego. nzagutembereza rwose. Hmm? Ariyo wari wajya mu ndege nini, tuyijyamo tugiye muri business hanze. None papa, ko ndimo kumesa za nkweto, waretse nkazisoza? Ah, ntacyo, genda, nanjye ngiye kuba mfashe akaruhuko hano, mfata amahumbezi, dore simba mperuka kuza mu rugo. Wenda na mama arabava mu kazi mube mugana, nanjye ndaba mbisoza. Nta kibazo, nta kibazo. Ngende, nta kibazo. Njye ninde umpamagayira? Oya, uyu munsi nagize akaruhuko, ntabwo ndi bufate telefone, akamwihorere, nzaba mwitaba ejo, ubwo akajya kuryama. Eh, papa, papa, akamwirebera. Papa, nawe ndeba, ndi kwikorera amasuku, navunitse, nameshe, nogeje ibyombo n'amabido dore. Ariko reba, ni bande bashyizana imyanda? Reba ko rufonse atadushaka nkiye aha. Ibintu ntabwo byumvikana kabisa rwose. None se iyo ntahari ni uku bigenda buri gihe? Ubu barandembeje, ubwo n'igihe noza ibyombo bakaza bakabishyiramo itaka, ibindi bakabyanduza. Alphonse rero ntabwo bishoboka, bari Gusa abana Riyora, babo. Ari Alphonse, we Alphonse. Ngwino, ngwino tuvugane. Komera, komera. Urakomeye, umeze ute muhungu? Uvuye ku ishuri ryari se ko mbona ufite umunaniro? Ubiyoberwa gute se kandi duturanye? Mu buturanyi bubi nyine. None se nari ndi kwibaza, mvuye mu nzu barampamagaye, umuhungu wanjye aba yavunitse, none asanze mwahashyize imyanda kandi aba ahora akora isuku cyane. Kubera iki ibintu bikora? Ubwo wasanga ari bya bibura agasani byanjye ngo yareka muhamagara aza dukureho rwose mu mwanya n'igihe duturanye. Ay, ntabwo ntabwo byaba ari byo rwose. Gisa, gisa, gisa we! Ibiki papa? Waje ugakuraho ino myanda ku muryango w'umuturanyi? Ah, iyo myanda ntabwo ari njye nayishyizeho. Ariko ibyana by'ubu we! Robertine, Robertine, Robertine! Yo papa. Enda hano nkwereke. Yo papa. Vayo ukure hano iyi myanda y'uyu ku muryango w'umuturanyi. Kuki mwe mutagira isuku koko? Kanze mbikureho. Aha, ariko se ubundi papa, ubundi wowe ubyitoragura ntabwo waranyurwa. Jesus! Jesus! God have mercy upon us.